Ubuzima ni ishuri kandi ntirigira diplome. Ubuzima ni ishuri tugomba kwiga buri munsi. Iyo wicaye ugategereza ko umuntu azaza kugufasha, wumva ko ntacyo ushoboye, ntaho ushobora kugera. Ariko iyo wemeye ubuzima bukagukubita, ugakomeza ugakora, ugakoresha imbaraga zawe zose, ukemera ugahangayika kubw'ibyo ushaka kugeraho, kubw'ibyifuzo byawe, kubw'ubuzima bwiza ushaka kugeraho, emera wige mu buzima. Nta kintu na kimwe udashobora kugeraho, byose wabishyize mu mutwe wawe. Niba ubwira ubwonko bwawe ko ntacyo ushoboye, ubwonko ntacyo buzagukorera cyangwa ntacyo buzagufasha gukora. Ariko iyo buri mu gitondo uvuze uti nzagera kuri iki kintu, n'imodoka ushaka kugura yikorere, n'inzu nziza ushaka kugura yikorere, n'amafaranga menshi nshaka gutunga kuri konti, tangira ukore saving cyangwa ubike. Niyo wabika 1000 ku kwezi, uko ugiye ubika arakomeza akazamuka, kandi ugomba kugira intego ugeraho uko bigenda kose. Niwicara ukavuga uti mfite famiye ikomeye, mfite famiye ikize izaba imfashamo, ntaho uzagera. Nabo bafite ibyo barimo barwana nabyo. Ugomba kurwana n'ubuzima bwawe, kuko ntaho ushobora kugera ukomeje kwicara hasi ukavuga uti nzabaho uko Imana ibishaka. Imana iravuga iti izahezagira imirimo y'intoki zacu. Kora cyane, koresha imbaraga Imana yaguhaye. Nimba Imana yaraguhaye amaboko, yakoreshe. Imana yaguhaye ubwonko buzima, bukoreshe utere imbere. Reka kwicara hasi uvuga ngo ntacyo nshoboye, ntacyo nageraho, kuko ntaho wagera. Icara hasi uvuga uti niki nshobora kugeraho. Ubuzima bwaranyigishije mu rwego rwo hejuru. Nta kintu kijya kintera ubwoba mu buzima. Ibyo nanyuzemo birampagije. Ndi umugore, sinzi uko nanjye ntenge niyoberwa uwo ndiwe. Niba nashyize ikintu mu mutwe nkavuga ni ikintu ngomba kukigeraho, byamfata imyaka 10, byamfata imyaka 100, ngomba kubigeraho. Ntabwo nzicara hasi ngo kanaka azaza amfashe, nawe afite ibyo arimo ararwana nabyo. Ubu ndangije kwandika ibitabo 6 by'icyongereza. Ubu ndimo ndabihindura mu zindi ndimi, jyewe jyenyine. Iyo nicara hasi rero nkavuga ngo ntacyo nshoboye, ntacyo nari kugeraho. Byose ndabikora, nkakora za YouTube 2, nkakora na TikTok. Ibyo byose guhindura indimi nanone. Ibyo byose ni ukwiga. Mu buzima ni ishuri, buri munsi uba ufite izindi idea zo kubaho. Ntabwo wicara hasi ngo utegereze kanaka uzaturuka hariya ngo azagufasha. Ndakwinginze nshuti yanjye, reka gutegereza abandi ngo baze bagufashe mu buzima bwawe. N'ubuzima bwawe bufate 100%. Ni wowe uzi icyo ugomba kugeraho, ni wowe uzi icyo ushaka kugeraho. So korera ubuzima bwawe, wemere ubabare, wemere unyure mu bikomeye bite, byose uzabigeraho. Bitangirira aha byose. Kandi Imana iyo ugize nyambere muri byose irabigushoboza. Ntabwo ngiye Christine Nyamana ari kubasha kwandika ibitabo 6, ariko Imana yarabimfashije. Kurera umwana, gukora YouTube 2, TikTok, ngahindura ibyo bitabo mu zindi ndimi. Ubu maze kugira ibitabo 98, nkizemo n'ibyo byose nahinduye mu zindi ndimi. N'izo ntumva tipete ndabikora. Byose ni Imana ibinshoboza. Buri mu gitondo mbere y'uko mbyuka ndavuga nti Imana, ufite ni iki kiri kuri lisite yawe
mbanza gukora uyu munsi mbere y'uko nkora lisite yanjye. Imana ni iki ngomba kugeraho? Nyobora. Imana ikanyobora byose bikagenda neza. Nirereranye umwana n'uwo afite Tereza. Iyo ugize Imana nyambere muri byose, Imana iragufasha mu buryo udashobora kwibaza. Njya nicara sinkareba ubuzima bwanjye nkaseka jyenyine. Umuhungu wanjye akambwira ati ese urimo uraseka iki? Nkamubwira ibyo ndimo ndaseka nawe tugaseka. Muri make iwacu ni muri comedienne. Abamuzi bazi ko nyine ari comedienne. So nuko iyo ugize Imana nyambere igufasha byose. Ariko ntabwo nari kwicara hasi ngo kana kazaza mfashe cyangwa se bene mama bazaza bamfashe. Oya, n'abashaka kugufasha bagufasha bafite aho bahereye. Ariko ntabwo wakwicara ngo ufate amaboko gutya uti bazamfasha, nzarya y'abandi. Ibyo ntabwo bijya bikora, ntaho wagera mu buzima. Sawa rero, Imana ibagirire neza, ndabakunda cyane. Imana ibarinde, ibayobore, ibajye imbere muri byose. Nicyo cyifuzo cyanjye, mugire Imana nyambere. Ubwo tuzasubira naho utaha. Yari Christine Nyirahabimana. Ciao for now.